Yesu ndakwiringiye, Yesu ndakwiringiye. Ntituzaceceka kuvuga ko Yesu ari umwami, ntituzatuza guhamya ko Yesu agira neza, ko yari kera, uko yari kera, n'uyu musara cyakora. Ntituzaceceka, ntituzaceceka kuvuga ko Yesu ari umwami, ntituzatuza, ntituzatuza guhamya ko Yesu agira neza, uko yari kera, uko yari kera, n'ubu ni kwari, n'ubu ni kwati, hari ibyo yakoze, hari ibyo yakoze, n'uyu musara cyakora. Umunsi umwe Yesu, umunsi umwe Yesu, ubwo yajyaga i Yerusalemu, bashashe imyenda yabo mu nzira, bamusigiza n'umwami. Abafarisayo, abafarisayo birababaza, niko kubwira Yesu bati, bwira abigishwa bawe bose baceceke. Yesu arabahamiriza, Yesu arabahamiriza ati, mugaba bose baceceka, aya mabuye yose mubona yakwatura kamamna. Yesu arabahamiriza, Yesu arabahamiriza ati, mugaba bose baceceka, aya mabuye yose mubona yakwatura kamamna. Navuga ibyo Yesu ankorera, naho yankuye, yankoranyije nari mubi, angira uw'agaciro. Nubwo hari benshi batamwemera, ndetse n'abandi bamufata uko bishakiye, twe tuzamuvuga kumera isi yose, Yesu n'umwami. Nubwo hari benshi batamwemera, ndetse n'abandi bamufata uko bishakiye, twe tuzamuvuga kumera isi yose, Yesu n'umwami. Oh, naho
amasho yashira mu biraro inzabibu izera imbuto imisozi igakurwayo igatanga inuhege nubwo hahaguruka idushyira hejuru bishaka ku izina rya Yesu ritamamara twe tuzabivuga kumera isi yose Yesu n'umwami nubwo haguruka idushyira hejuru bishaka ku izina rya Yesu ritamamara twe tuzabivuga kumera isi yose Yesu n'umwami ntituzaceceka kuvuga ko Yesu ari umwami ntituzatuza guhamya ko Yesu agira neza ko yari kera uko yari kera n'ubu ni kwakiri hari ibyo yakoze n'uyu musara cyakora Haleluya. Amen. Nitwa Isaac Nyiranuye, ndi visi perezida wa Chorale Rubonobono. Turashimira Imana, twaturutse ku itorero rya Rubonobono Paruwasi Negasave. Dufite message cyangwa se dufite mission ya Yesu. Turimo turamamaza inkuru ya Yesu, turimo turamamaza ubwami bw'Imana. Dufite ijambo ry'Imana turasanga mu butumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Matayo ibice 28, turasoma umurongo wa 19 n'uwa 20. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo ibice 28 umurongo wa 19 n'uwa 20. Niyo misiyo Chorale Rubonobono ifite. Dusome. Nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Amen. Haleluya. Amen. Dufite misiyo Chorale Rubonobono yo guhindura abantu kuba abigishwa ba Kristo Yesu. Wowe duteze amatwi, wowe uri kutureba Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo, Amajyaruguru no hanze y'igihugu, ndabizi muradukurikiye muri benshi. Chorale Rubonobono ifite misiyo. Dufite misiyo yo guhindura abantu kuba abigishwa ba Yesu, kandi ntago ari mu Rwanda gusa. Yaravuze ngo ndi kumwe namwe kugera ku mpera y'isi. Kadusenga Imana. Mana, turagushimiye, uri umugira neza, ufite imbaraga zinziza abantu, wabanye natwe waduhaye misiyo. Dufite misiyo yo guhindura abantu kuba abigishwa. Udufashe ro kumeze kutugira neza, twambika imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Afite urukundo akaba umunyamaboko, kuko afite imbaraga kandi akaba akiranuka, kuko afite izina rirutaya n'amazina yo mu isi, ntazigera kubabariza
mutima iwe waguhamagaye yaguhisemo akuzi ibikomeye azabyoroshya kuko afite urukundo akaba umunyamaboko kuko afite imbaraga kandi akaba akiranuka kuko afite izina riruta ayandi mazina yo mu isi ntazigera kubabariza umutima niwe waguhamagaye yaguhisemo akuzi ibikomeye azabyoroshya Imana yacu si amagambo si Imana y'ikimuga si Imana itinya ibikomeye uba yandura imvura ikubye Imana yacu irakomeye niyo yaremye isi n'ijuru ishobora ibidashoboke abantu bo bananiwe Imana yacu si amagambo oya si Imana y'ikimuga si Imana itinya ibikomeye uba yandura imvura ikubye Imana yacu irakomeye niyo yaremye isi n'ijuru ishobora ibidashobotse abantu bo bananiwe ibyo ubona bikaguhagarika umutima n'utuze ibyo bikwiye besha bigatuma ujya kure y'Imana ntakiruta kubambwa ku musaraba kuko yihanganiye imibabaro akanesha urupfu ku musaraba agahabwa gutwara ijuru no mu isi uhangayitse ute ikiguteye ubwoba n'ikihe ibikomeye azabyoroshya bashake bakuvuga uko utari bakuvuga uko utigeze umera baguharabike bagusebya bagamije kugutesha ibara uzinuza muzi utumbire Yesu wanesheje aburane n'abakuburanya kuko bamwubahishije bashake bakuvuga uko utari bakuvuga uko utigeze umera baguharabike bagusebya bagamije kugutesha ibara uzinuza muzi utumbire Yesu wanesheje aburane n'abakuburanya kuko bamwubahishije ibyo ubona bikaguhagarika umutima n'utuze ibyo bikwiye besha bigatuma ujya kure y'Imana ntakiruta kubambwa ku musaraba kuko yihanganiye imibabaro akanesha urupfu ku musaraba agahabwa gutwara ijuru no mu isi uhangayitse ute ikiguteye ubwoba n'ikihe ibikomeye azabyoroshya ibikomeye azabyoroshya ibikomeye azabyoroshya Hallelujah. Amen.
azatujyana niheza niheza iyo tugana mu gihugu cy'amahoro Yesu yagiye kudutegurira najya abeshya azatujyana niheza niheza iyo tugana mu gihugu cy'amahoro Yesu yagiye kudutegurira najya abeshya azatujyana niheza niheza iyo tugana mu gihugu cy'amahoro Yesu yagiye kudutegurira najya abeshya azatujyana abakundwa bene data turi abana b'Imana n'ukuri uko tuzaza ntikurahishurwa ariko Yesu ntiyerekanwa icyo tuzi tuzasa nawe tuzahindurwa bakundwa bene data turi abana b'Imana n'ukuri uko tuzaza oya ntikurahishurwa ariko Yesu ntiyerekanwa icyo tuzi tuzasa nawe tuzahindurwa inambarurwa marira warize umure Yesu arahari azaduhanagura amarira yose twarize niheza niheza iyo tugana mu gihugu cy'amahoro Yesu yagiye kudutegurira najya abeshya azatujyana niheza niheza iyo tugana mu gihugu cy'amahoro Yesu yagiye kudutegurira najya abeshya azatujyana turarwara tugapfusha tugasonza tugakena nk'abandi ariko muhumure iyo nikaba impamvu yo kudukura urugendo rw'iwacu aho wateguriwe ab'isi nibakwanga uzamenye ko na Yesu babanje kumwanga kandi nta mugaragu uruta shebuja ab'isi nibakwanga uzamenye ko na Yesu babanje kumwanga iyo nikaba impamvu rwose yo kudukura mu rugendo iyo nikaba impamvu rwose yo kudukura mu rugendo iyo nikaba impamvu rwose yo kudukura mu rugendo niheza iyo tugana mu gihugu cy'amahoro Yesu yagiye kudutegurira najya abeshya azatujyana najya
azatujyana. haleluya azatujyana. Haleluya. Yesu azatujyana. ijambo wavuzeho mwami, hari ijambo wavuzeho mwami, naho ryatinda rizasohora. Hari ijambo wavuzeho mwami, hari ijambo wavuzeho mwami, naho ryatinda rizasohora. bityo sigitinya ibizambaho, bityo sigitinya ibizamba, bizwi na Yesu mucunguzi wanjye. bityo sigitinya ibizambaho, bityo sigitinya ibizamba, bizwi na Yesu mucunguzi wanjye. iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera, niba ufite ijambo rya nyuma kuri njye. Ijambo wivugiye ubwawe, uri kugirana imyaka ibihumbi, nanjye hari icyo wavuzeho mwami, uzagisoza. iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera, ni wowe ufite ijambo rya nyuma mu buzima bwanjye. Ijambo wivugiye ubwawe, uri kurikirana imyaka ibihumbi, nanjye hari icyo wavuzeho mwami, uzagisoza. Hari ijambo wavuzeho mwami, hari ijambo wavuzeho mwami, naho ryatinda rizasohora. bityo sigitinya ibizambaho, bityo sigitinya ibizamba, bizwi na Yesu mucunguzi wanjye. bityo sigitinya ibizambaho, bityo sigitinya ibizamba, bizwi na Yesu mucunguzi wanjye.
n'ibiganza byawe ibyo byerekana kuri Imana ibyo uvuga kandi ukabisoza ibyo byerekana kuri Imana yacu haleluya ibyo waremye ibiganza byawe ibyo byose nibyo byerekana ko uri Imana ibyo uvuga ukanabisohoza ibyo byose nibyo byerekana ko uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana niko kwibyo ukora ububasha bwawe nibyo byerekana ko uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana niko kwibyo ukora ububasha bwawe nibyo byerekana ko uri Imana ninde wavuguruza ninde wavuguruza imigambi yawe kwivuze biba wategeka bigakomera ninde wavuguruza imigambi yawe kwivuze biba wategeka bigakomera ni wowe ushyiraho kandi ugakuraho wagira icyo uremukana gikomeza uri umwizerwa wowe Mana yacu ni wowe ushyiraho kandi ugakuraho wagira icyo uremukana gikomeza uri umwizerwa wowe Mana yacu uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana niko kwibyo ukora ububasha bwawe nibyo byerekana ko uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana niko kwibyo ukora ububasha bwawe nibyo byerekana ko uri Imana natwe tuributse natwe Mana tuributse twibutse ineza yawe watugiriye twibutse urukundo rwawe badukuye mu maboko y'umwanzi ubwo twari kuriyo ubwo twari kuriyo aho twari twarajyanywe n'iminyago iyo mu bubata bwa Satani udukurayo uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana uri Imana niko kwibyo ukora ububasha bwawe nibyo byerekana ko uri Imana ibyo waremye n'ibiganza byawe ibyo waremye n'ibiganza byawe ibyo byose nibyo byerekana ko uri Imana ibyo uvuga ko ukabisoza ibyo uvuga ukanabisohoza ibyo byose nibyo byerekana ko uri Imana dukomeye amashyi haleluya haleluya ashimwe haleluya haleluya amen. Ntekereza ko abantu badukurikiye bose bagerageje kuryoherwa, turagenda twakira n'ubutumwa bwanyu bugiye butandukanye. Uyu munsi yari concert, ntago twari kwirirwa duca ku ruhande tuvuga ngo tugiye kubanza tuvuga amagambo menshi. Twahisemo guhita tubaha nyine igitaramo nkuko mwabyifuzaga. Turi kumwe na Chorale Rubonobono, batangiye babibabwira, ni chorale yo kuri ADPR hano aho bakunda kwita
buriya twahita gukira mu Rubonobono hariya Nyabugogo, uzamutse agana hejuru ku musozi uhari ni eglise ya ADPR igaragara cyane ku buryo umuntu wese uriyo abasha kubareba akababona. Ariko kandi ntago ndi butinde, amagambo araza kuba makeya, ndagira ngo ku murongo wa telefone waba hari yaduhamagara 0785832622 ukaduhamagara ukagira icyo utubwira. Ngende baganizi Olivier, ikiganiro ni church service, ni ikiganiro muri rusange aho tugenda tumira amakorari, abahanzi bagiye batandukanye, bafite ubuhamya butandukanye cyane cyane, ariko amakorari tugenda tureba ngo amakorari afite iki, atuzaniye iki, niki kidasanzwe tugiye kubwira abanyarwanda muri rusange. Ko Rubonobono mwayibonye uyu munsi barahari kugira ngo baturirimbire, ntago bahari kugira ngo twinjire mu magambo menshi tubabaza amakuru, tubabaza aho bari, tubabaza aho bahugiye. Icyo turimo no kugira ngo babahe nyine indirimbo ziramya cyangwa se zihimbaza Imana muri rusange. Dufite abacuranzi, ndagira ngo umucuranzi wa gitari baza abanza kirema akantu rwose, kirema akantu. Aha, gitari baza dushyiremo akantu rwose kanyomorotse. Reka bakwerekezeho kamera ikurebeho, hanyuma ugire akantu uduha keza kameze neza. Pierre wabitunganyije, papa sanga kuri tekinike gitari baze mushyireho aduha akantu rwose. Gitari solo. Aha, ingoma inyuma, ingoma. Aha, piano. Chorale Rubonobono turi kunyana n'abacuranzi banyu. Aha, noneho nimushyire ibyo byuma byose dusimbukiye muri Kongo, dukubite kakaruma gatoya. Muri Kongo, reka dusimukire muri Afrika y'Epfo nko mu Kizuru gatoya tuzamuke. Aha, tukiri muri Afrika y'Epfo buriya muri rege ntitwazamuka, mukubitemo tugenda. Aha, ku murongo wa telefone 0785832622 ukaduhamagara ukatubwira uko wakiriye Chorale Rubonobono. Ntago turaza gufata telefone nyinshi ziza mu zambere, nizo turaza kwakira 0785832622. Alo Isango Star. Allo. Twakwakiriye, witwa nduherereye he? Allo. Gabanya volume ya televiziyo yawe nibwo twumvikana na ntago byakunda rwose. Turabyumva ko Chorale Rubonobono yakunda, ariko gabanya volume ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana. Naho ubundi uraza kumva za nyiramubande gusa. 0785832622 ukagira icyo tubwira. 0785832622 ukagira icyo tubwira ku murongo wa telefone. Tunasoma n'ubutumwa bwamaze kutugeraho. Aha, bonjour Isango, ndabakunda vraiment Chorale Rubonobono ni ya mbere. Urakoze cyane. Imana wabita abo bantu barakora amamusa menshi go. Urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Niba ugiye kuduhamagara gabanya volume ya televiziyo kugira ngo twumvikane neza. Alo Isango Star. Mwaramutse neza. Mwaramutse neza, mwitwa nde, muherereye he? Ni Faustin Manderike. Yego.
ndumva bose korali yanyu imeze neza cyane. urakoze waryohewe Kandi twishimiye kubana namwe. urakoze Imana iguhe umugisha Murakoze cyane. 0785 tukabiri gatandatu kabiri alo Isango Star alo Isango Star ntabwo waduhamagara nimba ngo bikunde alo Isango Star alo Isango Star Alo. twakwakiriye witwa hehe Alo. twakwakiriye witwa nduherereye he Nge Samuel. yego Korali mperereye mu karere ka Burera. yego gira icyo ubwira korali Rubonobono Korali Rubonobono twabishimiye. urakoze cyane Imana iguhe umugisha Mumbwire korali Rubonobono ngo twabishimiye reka bagupepere nibyo byoroshye rwose urakoze cyane ati Isango mwaramutse mugire icyumweru cyiza korali twayishimiye urakoze cyane sawa natwe twabishimiye. urakoze cyane nawe ati Yesu nashimwe ndi Muhanga turabakurikiye Imana ishimwe twafashijwe cyane abantu b'Imuhanga mugira ibihe byiza ati Yesu nashimwe turabakunda Isango Star alo Isango Star twakwakiriye witwa nduherereye he ati Isango murakoze gusobanura Rubonobono indirimbo nziza gusa hari za kera ntumbishe baririmba zatunyuze ataba baririmbyi barashyushye cyane mama wambaye icyatsi kijimye wicaye imbere agerageze kugira morale rwose arakonje yaze kunagama akantu urakoze cyane ati natwe yo kwa turayikunda cyane mukomeze muduhe ibyiza ati mwaramutse neza Rubonobono irabizi cyane ariko uwo mukobwa wambaye ikanzu y'ubururu ararenze cyane yubahwe urakoze cyane ati Yesu nashimwe ni Placide kubana namwe ati nishimiye kubana namwe Rubonobono ni korali nkunda cyane suza Park na Rosette ubwo nyine bagira ibihe byiza turi kumwe nabo hano ubutumwa bwo ni bwinshi hari abagiye baduha amafoto batwereka ko badukurikiye mwakoze cyane abadukurikirana namwe muri bihugu bigiye bitandukanye abadukurikira baciye kuri kanali please share 146 amuherereye hose mu bihugu bivuga ururimi rw'igifaransa birumvikana Gabon, Mali, Congo, Kinshasa, abari za Kisangani, abari za Centrafrique, abari muri Mali, mwese mugira ibihe byiza nupfa kuba mudukurikiye muri kujya bamwiturije rwose turaza kubana namwe kandi ubutumwa mugenda muduha tugenda tububona hanyuma president baguhe microphone indirimbo za korali Rubonobono ziri kuboneka hehe cyane cyane zino nshyashya indirimbo za korali Rubonobono yego ziraboneka ku mudugudu wadusanga kuri ADPR mu Rubonobono niho ziri urakoze cyane hanyuma shene zanyu imbuga nkoranyambaga mukoresha nizihe president turakoresha YouTube turakoresha Facebook aho hose bandikamo korali Rubonobono aho hose ushyizemo korali Rubonobono uratubona indirimbo zacu zose urazibona urakoze muyobozi hanyuma umurongo wa telefone umuntu waba ari nko mu Bugarama akavuga ati korali Rubonobono ngenda nayikunda ndashaka kuyitera inkunga cyangwa se kuyitumira yaca kuri nimero ya telefone wahamagara kuri 07 07 88 88 21 21 gatatu gatatu 17 17 07 88 88 21 21 gatatu gatatu 17 ugahita ubona korali Rubonobono president imigabo n'imigambi mufite muri uyu mwaka nyuma yuko barekuye ibintu byose korona iri kugenda igabanuka niyihe muri uyu mwaka nyuma yuko barekuye ko dukora ibitaramo tukanasenga dufite misiyo niko twatangiye tuvuga yego turashaka guhindura abantu yego bakagaruka kuri Yesu tukababwira ubutumwa bwiza misiyo dufite uyu ni umuyobozi wa korali Rubonobono buturuka muri ADPR ngo turashimira n'abayobozi ba Eglise ya ADPR Rubonobono mwemeye ko rwose baza bakabana natwe iteka nkunda gushimira abayobozi b'amatorero babemeye ko amakorali agera hano mwese mugumye mugire ibihe byiza hari umukobwa hano washyizemo akantu rwose araturyohereza zamuka umucurangira akantu abanza kubitema akantu rwose kameze neza haguruka rwose haguruka
nawe shyiramo akandi kantu tuzamukire rimwe nyine twumve ukuntu bimeze. Bacuranze mumutabare tugende. Mikoro yawe babanze bayizamure neza rwose. Iyi mikoro muyizamure ivuge neza tumwumve. Iyo tugana mu gihugu cy'amahoro, Yesu yagiye kudutegurira, ntajya abeshya azatujyana. Mwumvishe ko amajwi ari hano atoroshye, hari abantu bavuze ko utari kwinyagambura. Nawe gerageza ushyiremo akantu mumutabare rwose, umutabare nawe agire Ni heza, ni heza, iyo tugana mu gihugu cy'amahoro, Yesu yagiye kudutegurira, ntajya abeshya azatujyana. haguruka nawe tugende. Nawe rwose duhira duhakana bacuranze mukubite duhurireyo. Iyi mikoro banze barebe niba itari kuvuga bayikore neza, reba ko ifunguye rwose. Winjiremo neza ongera urimbe twumve baguhivuga rwose. Twagiye. Reka nsome ubutumwa bwa nyuma mu minota 2 nsigaranye, indi 30 iraza kuba iyi ndirimbo. Ati mwaramutse neza, nitwa Philippe ndi Kimisagara, iyo Chorale ndayikunze pe, nari nzi ko rwose babishoboye bingana gutyo, nubwo nteganye ku rusengero rwabo, ariko Yesu rwose aduhana umugisha. Urakoze Philippe, uzabasure. Stebaganizi ni Deborah, umukobwa uririmba Sop, namukunze umumbwira turirimbira agace gato k'indirimbo wenyine. Thanks, icyumweru cyiza amaze kubikora. Iya foto yatwereka ko adukurikiye, wakoze cyane. Ati shalom shalom, ndi Emmanuel, ndiko ndareba nicaye muri salo na nyogokuru turaryehewe, ndi Bujumbura mu Burundi. Iyo Chorale yitwa gute? Ariko iraduhezagire rwose, nikomereze nigume muri Yesu. Nibatubwira album wamaze gusohora, abantu bari Bujumbura mugira ibihe byiza, nziko mubana natwe cyane. Na Pake nawe nagushyiriremo, ndamukunda rwose, ni Placide Pake, hitukubita amakano. Ni heza, ni heza, iyo tugana mu gihugu cy'amahoro, Yesu yagiye kudutegurira, ntajya abeshya azatujyana. Uwo ni Pake, akaba ari n'umutoza w'iyi Chorale. Mbibutse ko kwera Rubonobono inafite studio yayo bwite. Mwaramutse iyo ndirimbo basoreje bayisubiremo, iyo yihuta cyane rwose yatunyuze. Ubutumwa bwo ni bwinshi, ntabwo nibwongere kubusoma. Hanyuma rero reka iyi ndirimbo ni heza tuyinjiremo mu buryo bwa reggae, ize kugera hibe na zuru, turabigendamo nyine mu karefure gusa. Hanyuma Pake iminota 30 irabisigaye, mutujyane mu ndirimbo z'amazamuka gusa, no stop. Saa sita nizigera aho indirimbo ziraba zirangiriye turahita twitahira, ariko zitaragera turaba tukiri hano. Muhaguruke Pierre, iyo kamera yigire neza, bahaguruke kabisa bose, tujyemo neza. Haleluya, haleluya. Yesu yagiye Abantu b'imbere ko tujyana dutegurira, ntajya abeshya azatujyana. Ni heza, ni heza, iyo
simbaye uko ab'isi batanga amahoro yanjye ndayabaye imitima yanyu nihagarare kandi nimutire dore ndagiye basigiye amahoro kandi simbaye uko ab'isi batanga amahoro yanjye amahoro yanjye ndayabaye imitima yanyu nihagarare kandi nimutire mu bibazo turakomeye mu bibazo turakomeye mu ntambara turakomeye dufite uwavuganye natwe ajya kugenda mu bibazo turakomeye mu ntambara turakomeye dufite uwavuganye natwe ajya kugenda impamvu mubona tudacogora tugakomeza urugendo dufite uwavuganye natwe ajya kugenda impamvu mubona tudacogora tugakomeza urugendo dufite uwavuganye natwe ajya kugenda dore nagiye basigiye amahoro kandi simbaye kuko ab'isi batanga amahoro yanjye amahoro yanjye ndayabaye imitima yanyu nihagarare kandi nimutire dore nagiye basigiye amahoro kandi simbaye kuko ab'isi batanga amahoro yanjye amahoro yanjye ndayabaye imitima yanyu nihagarare kandi nimutire ibyo mubona ibikangisho by'umwanzi yesu aradufite mu kiganza cye ibyo mubona ibikangisho by'umwanzi yesu aradufite mu kiganza cye yesu ubwo yagerageje yazamurate no gutabara abageragezwa bose yesu ubwo yageragejwe azamurate no gutabara abageragezwa bose ibikubuza amahoro mu buzima bwawe oya ntibyabura birahari ni byinshi ibikubuza amahoro mu buzima bwawe
nimucike intege mwe kugira ubwoba ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora wowe zenguruka zenguruka wicecete ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora nimucike intege mwe kugira ubwoba ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora wowe zenguruka zenguruka ucecetse ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora nimucike intege nimucike intege mwe kugira ubwoba ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora wowe zenguruka zenguruka ucecetse ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora nimucike intege nimucike intege kugira ubwoba ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora wowe zenguruka zenguruka ucecetse ubwo ari Imana yabivuze no kubikora izabikora Uwiteka ijambo ryiwe ririhinduka arinda icyo yavuze cyose akagisubiza niyo yabanye n'Abisirayeli muri Egiputa irabajyana ibageze i Kanani ku misozi Imana si umuntu wibeshye Imana si umuntu wibeshye si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo bivuze no kubikora irabikora Imana si umuntu wibeshye Imana si umuntu wibeshye si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo bivuze no kubikora irabikora abatasi bose yohereje babatasi Mose yohereje ngo bajye gutata igihugu cy'i Kanani bose ntibaje bavuga inkuru imwe gusa abatasi bose yohereje babatasi Mose yohereje ngo bajye gutata igihugu cy'i Kanani bose ntibaje bavuga inkuru imwe gusa icumi bose baje bavuga inkuru y'icyamugo ariko Yesu wanakare bahumuriza iteraniro icumi bose baje bavuga inkuru y'icyamugo ariko Yesu wanakare bahumuriza iteraniro ibiguca intege mu rugendo hoya ntibizabura hoya wowe komeza ugende amajwi y'abadayimoni hoya ntabwo azabura komeza ugende ibiguca intege mu rugendo hoya ntibizabura
ucecetse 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 wowe zenguruka zenguruka ucecetse uceceke ucecetse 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 nubwo wahura n'intambara jya wicecekera ucecetse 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 nubwo wahura n'ingorane mu rugendo jya uceceka ucecetse uwiteka azakurwanirira ucecetse uceceke ucecetse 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 wowe zenguruka wowe zenguruka wowe zenguruka zenguruka ubwari Imana yabivuze no kubikora izabikora wowe zenguruka wowe zenguruka zenguruka ubwari Imana yabivuze no kubikora izabikora wowe zenguruka wowe zenguruka zenguruka haleluya Haleluya. ishimwe Imana ishimwe nahisemo kugukurikira mwami wanjye ibihe byose nidutagushima utazi ibyo ukora nidutakuba ko ari wowe ugena byose nahisemo kugukurikira mwami wanjye ibihe byose utagushima nidutagushima utazi ibyo ukora nidutakuba ko ari wowe ugena byose Yesu we Yesu we twarakubonye ukora ku manywa y'ihangu Yesu we twarakubonye ukora Imana ntiyaba Yesu we Yesu we twarakubonye ukora ku manywa y'ihangu Yesu we twarakubonye ukora Imana ntiyaba ufite ibihamya byuzuye dufite ibihamya byuzuye mu mitima yacu bitwemeza yuko kugukurikira tutibeshye ufite ibihamya dufite ibihamya byuzuye mu mitima yacu bitwemeza yuko kugukurikira tutibeshye numvise abapfakazi bafatanya bagushima bavuga ko wababereye umucunguzi nabonye imfubyi zose nabonye imfubyi zose ziraguruka ziririmba zivuga ko wazibereye
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. nyamara urufatiro rukomeye Imana ruracanaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe Nyamara urufatiro rukomeye Imana ruracanaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe ndagushimira Yesu. ndagushimira Yesu ko wamenye izina ryanjye ukabyandika ku nkingi y'umutima wawe Ndagushimira Yesu. ndagushimira Yesu ko wamenye izina ryanjye Ukaryandika ukabyandika ku nkingi y'umutima wawe mu magambo yose. amagambo yose numvise hari yubatse umutima wanjye uza nuko wanejeje kera iyi si itaraho Oh, nyamara urufatiro urufatiro rukomeye rw'Imana ruracanaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe nyamara urufatiro urufatiro rukomeye Imana ruracanaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe ese twatinye iki? ese natwe twatinya iki ko kunesha ukwawe mwami wadukunze kuva kera uduha kunesha muri Kristo Twatinye iki? ese natwe twatinya iki ko kunesha ukwawe mwami wadukunze kuva kera uduha kunesha muri Kristo ese natwe twatinya iki ko kunesha ukwawe mwami wadukunze kuva kera uduha kunesha muri Kristo Nyamara urufatiro nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracanaze rwanditswe iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe Uwiteka azabe. Uwiteka azabe Uwiteka aratuzi. Uwiteka azabe Uwiteka aratuzi. Uwiteka azabe Uwiteka azabe. Uwiteka azabe Uwiteka azabe. Uwiteka azabe Akugira ubwoba. Uwiteka azabe Uwiteka azabe Uwiteka azabe. Uwiteka azabe Uwiteka azabe. Uwiteka azabe Tumukomeye amashyi. Haleluya. Haleluya. Uri umugiraneza. Haleluya. Mwami ntujya uhinduka. Hari abatakuza ariko twe turakuzi. Hari abatakubona
ariko twe turakubona, hari abatakumva ariko twe turakumva. Urumugira neza mwami nuduhinduka, hari abatakuza ariko twe turakuzi, hari abatakubona ariko twe turakubona, hari abatakumva ariko twe turakumva. Urumugira neza mwami nuduhinduka, hari abatakuza ariko twe turakuzi, hari abatakubona, hari abatakubona ariko twe turakubona, hari abatakumva ariko twe turakumva. Ninde mwami wahora nawe, nawe naze yerekane tumusenge. Ese ni Imana yatandaza inyanja zikabaho, atari wowe rurema mubyeyi wacu. Ninde mwami wahora nawe, nawe naze yerekane tumusenge. Ese ni Imana yatandaza inyanja zikabaho, atari wowe rurema mubyeyi wacu, umwami wacu, umwami wacu. Twe turamuzi, ese wowe urukorera uramumenya. Urumugira neza mwami nuduhinduka, hari abatakuza ariko twe turakuzi, hari abatakubona, hari abatakubona ariko twe turakubona, hari abatakumva ariko twe turakumva. Mose aragenda ku musozi witwa Horebu, maze abona igihuru kirimo kwaka mu muriro, aratangara ati reka njye kureba iriya shango, maze ndebe impamvu yaryo. Maze yumva ijwi rimubwira riti, Mose Mose, twe turi inkweto zawe kukuhagaza hera. Imana yacu irihagije, oya ntiyabura